Reka ngubwire, urabona nakano gafanta ukuntu kameze karasa nkaho ari amaraso ya Yesu. Hari umuntu bafashe bafata kano gacupa, urabona iri cupa ryarimo fanta, bafashe icupa bavanamo fanta, barangije barashishura bafata ifoto yawe, bafata ya foto barayimanura. Ibi ndi kubibwira umuntu ndi guhanurira, barayivuga ngo hari harimo ikiryoshye cyavuyemo, ariko reka twebwe tumurogeye muri iri cupa. Bafata ifoto yawe bayishyiramo, barangije barafunga, baravuga ngo ukwifata iri muri iri cupa ikaba itagaragara. Uyu musore bari bagiye gukorana ubukwe ntazigera agaragara. Noneho umuntu mwakundanaga mugiye kujya mu murenge ushiduka yagusize, umuntu mwari mugiye kubakana urugo ahita gukwepa wumva ngo yasohenze indi invitation. Ikibazo si uko utazi kwitara make up, ikibazo si uko utazi gushyira iherena, ikibazo hari uwakurogeye mu icupa. Ribo enekotaya mandia, barangije kubikora barafata bafata ya foto iri mu icupa bamanura mu mazi barahisha. Do wabibonye uri murandeba? Bamaze guhisha baravuga ngo uko iri cupa n'ifoto bitagaragara nawe ntukagaragare. Ariko uyu mugoroba nje guhanura ngo ugaragare aho batari bazi ko wagaragara, mu izina rya Yesu Kristo. Murodekayi uwo nguwo ndi kukubwira ntabwo yemeye ko Hamani amufata uko ashaka. Hano harimo ingufuri, iyi ngufuri udafite urufunguzo rwayo ntabwo wagera hano hakurya. Hari abantu bafungiranye ubuzima bwawe batwara n'ingufuri, hari abantu bafungiranye urugo rwawe, bafungiranye mariage yawe, riboya mandereboya, bafungiranye isura yawe bitewe n'ishyari. Ariko Imana ishimwe ko itanze gufungurwa, ubu none ugiye gufungurwa. Wabibonye ko kugira ngo ngere hariya hepfo, hano hari hafunguye. Ntabwo uri kunyumva, simbizi. Iyo hano hantu haza kuba hafunze ntabwo nari kubasha kugera hariya. Impamvu hari ahantu utagera ni uko hari umudayimoni wagufungiye amayira, hari umurozi wagufungiye amayira. Ariko makumyabiri na rimwe bagufungiye ahantu, bagufungiye mu kidebo enekota. Ariko ndatangaje gufungurirwa mu izina rya Yesu. Rya cupa twarimo twigishanya, nakubwiye ngo iyo umuntu akuroze akagushyira mu icupa akagutwara, yarangiza akavuga ngo uko yamaze amanuka atagira iherezo, uko yamaze amanuka atagira iherezo. Aya mazi ubona nta herezo agira. Iyo ageze mu kivu iwacu ni igisenyi, njyewe ndahazi ndabizi, aya mazi yihuza na Sebeya kandi agira uburemere bukomeye. Iyo ageze mu kivu ahita yambukanya. Iyo rero bakuroze bakuragara muri iri cupa bakagushyira bakatwara ifoto akavuga ngo uko tumujugunye muri aya mazi niko ibyo byose bigiye gutemba. Iyo hatabonetse umuntu uhagarika ubuzima bwawe ukomeza kuba mu buzima bwo gutemba. Reka ngubwire, shangazi wawe hari ibyo yagukoreyeho, mama wawe hari ibyo yagukoreyeho, nyoko hari ibyo yagukoreyeho. Ndagira ngo widekarare duhe dore ndajugunyiye hano reba aho kageze. Sama aradashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umubyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa, duhe imbaraga, dutumbagire. Yesu aguha umugisha. Imana y'amahoro ibane nawe mu izina rya Yesu, kandi ubwiza bw'Imana bwongere burasira umutima wawe. Igihe kirageze kugira ngo icyo wakoreye ku irembo kigukure ku irembo. Reka ngubwire, ntabwo nitaho abantu bakurogeye, ntabwo nitaho ibyo abantu bakuvumye, nitaye ku cyo wakoreye Imana. Icyo kije kukuvuganira, ndashimira abadukurikiranye haba ku ikamba rya Karuvari TV, haba no kuri Hembura TV. Mwese ubuntu bw'Imana bubane namwe, kandi umucyo w'Imana wongere ukubeho mu izina rya Yesu. Ndi hano kubera wowe. Impamvu nkandagiye hano
nuko Imana yamishuriye ko hari ubuzima bwawe abantu batwaye barangije babushyira munsi y'ibuye bashyira urwa rwawe munsi y'ibuye bashyira mariyaje ariko baribeshya aho babusize ni mu butaka bwa Yesu bari baribeshye burya kuko aho baguteretse ni Imana igusanze Imana iguha umugisha reka dusenge twinjire muri ubu buhanuzi Mwami Imana yacu wo buhora ubuzima bw'umuntu ufata ishusho yatwaye ukayigarura wowe uhindura amateka y'ubuzima utabajije umuntu wowe wubaka ibyasenyutse ongera wubaka unkurikiranye ongera wubaka ubuzima bwe aya mavuta ari ku buzima bwacu agere kuri we maze yacire kugirirwa nezwa n'Imana mu izina rya Yesu amen kashimira abantu badukurikirana shimire komenteri zanyu shimire subscribe yanyu share na comment reka shimire mwebwe muduhamagara namwe turimo kubwira umuhamagare sengerwa sengerwa Imana iguha umugisha tugira impano yo gusobanura inzozi tufite umugisha w'Imana nawe wawakira mu izina rya Yesu reka rero shimira abantu baje badukurikirana kuri Hembura TV no kwikamba Karuvari TV ubuntu bw'Imana bubane na kadusome ijambo ngiye guhanuriramo indangiza ngo bwira impamvu ndi hano hagati hano harimo haraca amazi ni umugezi uri mu manuka ariko hejuru akaba ikiraro ni ikiraro kiguhuza n'umugisha Imana yantumye ngo nze nguhuza n'umugisha uko yamaze amanuka ni kimivumo ngiye kukuvaho uko yamaze amanuka reka nkubwire nta muntu wakwambukira nyo ngagere hari adaciye kuri iki kiraro niba ukeneye kujya mu mugisha araho ugomba kunyura abantu bahagaze imbere yawe abantu bagiye bakubera imbogamizi bagiye gutangara niyo mpamvu ngira ngo Imana iguhuza n'igitangaza mu izina rya Yesu reka dusome Esther ibice bitaratu umurongo wa mbere birambwira ngo iryo joro umwami abura ibitotsi niko gutegeka ko bazana igitabo cy'icurabwenge bagisomera umwami basanga byaranditswe yuko Mordekayi we wareze abagabo babiri bo mu nkone z'umwami Zarinda girembo bigitani na teleshi yuko bashakaga kwica umwami Esuwerusi umwami arabaza ati mbese Mordekayi uwo hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe bamwitura ibyo abagaragu b'umwami nabahereza baramusubiza bati nta n'ishimwe yahawe hari igihe dukorera Imana abandi bagahembwa hari igihe uteretwa abandi bagashaka hari igihe ukora interview abandi bagatangira akazi ariko humura Imana je kuguha umugabane wawe amen maze ayo magambo ibyo farashi babihe umwe wo mu batware b'umwami barusha abandi gukomera bamwambike uwo muntu umwami akunze kubaha bamugendeshe mu nzira yo mu murwa ahetswe n'ifarashi barangurure imbere ye bati uko umwami dore imbere ye bati uko bazajya babigenza umuntu umwami akunze kubaha amen Aya magambo niyo magambo ngiye guhanurira mu buzima bwawe nasenze maze gusenga mbwirwa n'ijwi ry'Imana rirambwira ngo hari abantu batakaje ibyo batakagombye gutakaza bitewe n'abantu bagendanye nabo warakundanye n'umuntu ubibwira inshuti yawe itigerageza kugusebya imbere ya nshuti bagiye bafata ubuzima bwawe bakabuzingira mu gipine bakavanga uko iki gipine kiri hano ni kutazigera uvahuri bafashe ubuzima bwawe babushyira mu rurabyo baravanga uko ruzuma ni kuzuma bafashe ubuzima bwawe babushyira munsi y'ikiraro baravanga munsi y'ikiraro nta muntu ugaragara ntuzigera ugaragara aribo ya ndere momo ya masika ribo ya masekota bafashe ubuzima bwawe bafata icyuma nk'iki bashyiramo ifoto yawe baravanga uko tuyisetsemo ikaba itagaragara nawe nazigera agaragara ndagira ngo unyumve neza kinagipinura kibona
kino gipine kuva bagishyira hano ntabwo kirahava 25 irageze bakuroze mu ipine kandi bagushize inyuma ariko impamvu nifashishije iki gipine nukugira ngo wumve buna buhanuzi Mordekayi uyu yabaga ku irembo akazi ka Mordekayi karako gufungura igihe kimwe ham ariko Imana ndagushimiye Imana ishimwe cyane umuntu aramureba amusuzugurana ijambo rya Yesu ariko aravuga ngo nacyo bitwaye iyo namenye izanyambutsa hano hano ngo nuko ijoro rimwe ngo mwamabura ibitotsi impamvu nanjye nabuze ibitotsi kwari ukugira ngo utarangize umwaka ukibabaye bakurogeye munsi y'igiti nanjye naje muri ibi biti riko ya manderboya noneho naganirijwe ariko Imana urankunda urabona tuno tunu badushize hano kugira ngo abantu b'abageni nibajya bahagera babafata agafoto ariko baravuze ngo ngo ntabwo uzigera uhinjira ariko muri aya mavuta mbagaze muraza kuhinjira mu izina rya Yesu reka ngo ubwire aho bari bazi kuzabambirwa bagiye kuhabambirwa aho bari bazi kuzamwarira bagiye kuhamwarirwa irembo Mordekayi yicayeho ryari irembo ry'amasezerano ryari irembo ryo kwizera ngo nuko igitondo kimwe aravuga ngo noneho ndasishaka no kumubona yumva ikintu cya mbere nakundiye Mordekayi nigeze apfukamira Hamani Icyakabiri nakundiye Mordekayi nabwo yatewe ubwoba n'icyubahiro Hamani afite oya yarabizi ko azanesha libo enekota de ba eneva reka ngubwire urabona nakano gafanta ukuntu kameze karasa nk'aho ari amaraso ya Yesu hari umuntu bafashe bafata kano gacupa urabona iri cupa ryarimo fanta bafashe icupa bavanamo fanta barangije barashishura bafata ifoto yawe bafata ya foto barayimanura ibi ndi kubibwira umuntu ndi guhanurira barayivuga ngo hari harimo ikiryoshye cyavuyemo ariko reka twebwe tumurogeye muri icupa bafata ifoto yawe bayishyiramo barangije barafunga baravuga ngo ukwifata iri muri icupa ikaba itagaragara uyu musore bari bagiye gukorana ubukwe ntazigera agaragara noneho umuntu mwakundanaga mugiye kujya mu murenge ushiduka yagusize umuntu mwari mugiye kubakana urugo ahita gukwepa wumva ngo yasohoye izindi invitation ikibazo si uko utazi kwitara make up ikibazo si uko utazi gushyiraho iherena ikibazo hari uwakurogeye mu icupa ribo enekotaya mandia barangije kubikora bafata ya foto iri mu icupa bamanura mu mazi barahisha do wabibonye uri murandeba bamaze guhisha baravuga ngo uko iri cupa n'ifoto bitagaragara ntawe ntukagaragare ariko uyu mugoroba nje guhanura ngo ugaragare habatari bazi ko wagaragara mu izina rya Yesu Kristo Mordekayi uwo nguwo ndi kukubwira ntabwo yemeye ko Hamani amufata uko ashaka aramubwira ngo nubwo bimeze gutyo ariko twavuganye n'Imana upfishije ubukwe kabiri wari witeguye dote birangira itabaye wagiye mu murenge ariko niwakora mariage hari umurozi witambitse hari umukobwa mwakundanaga yakugiriye ishyari agutwara mu barozi ariko nje kukurogora mu izina rya Yesu hari urugo abantu babonye ibyishimo bifitanye n'umugabo wawe bahita bazana amatiku ariko reka ngubwire aho bakurogeye nimaje kukurogorera imbaraga bafashe bakakurogesha nizo mbaraga Imana imanuye ku buzima bwawe riboya makosataya ndagira ngo unyumve neza byose bikorwa n'ururimi byose bikorwa no kwizera ikirere cy'umwuka nicyo mpagazemo baravuze ngo ntuzurire indege baravuze ngo ntuzabyara baravuze ngo uzapira ku irembo iyo akuye Mordekayi ku irembo nijye nkukura ku irembo mu izina rya Yesu icupa ndihishe hano uru rurabo mubona bateye hano nuko hano harimo ubutaka
iripina ubona hano hasi hano hasi hano hasi hari ikintu basize ubwo ngo butaka butamanuka bafashe ubuzima bwawe babucurika hano kugira ngo utazigera wishima ndagira ngo unyumve neza hari ikintu wagiye utakaza utazi impamvu yacu n'imbaraga zo kwa nyogosenge n'imbaraga za nyoko wanyu n'imbaraga zo mu miryango ndagira ngo uyu munsi izo mbaraga tuzimenagure igiye ngo mu gitondo umwami amaze kubura ibitotsi ngo bahamagaza abantu baraza babwira umwami tumva ninde uri mu rugo ngo ni hamani ariko impamvu imana yabujije umwami bitotsi kwari ukugira ngo haboneke igitangaza ndagira ngo abari bazi kutazabona umugisha babura ibitotsi mu izina rya Yesu ndagira ngo ubwire kino kintu kandi ugikurikirane neza Mordekayi iyo dusubije amaso inyuma tukareba impamvu yiyemeje gukubitika ku irembo wakwibaza ngo imbaraga yazikuye he impamvu umurokora sambana impamvu umurokora yiba impamvu umurokora senya hari icyo abatarakira mu buzima bwe n'imbaraga zo gukomera ku Imana yavuganye nawe ibintu biri kuguhinyuza ntabwo byakagombye kuguhinyuza niwakira imbaraga z'Imana mu buzima bwawe uzakomera kuri iryo rembo Mordekayi ngo arakomera agerekaho no kurega abantu aravuga ngo kama mbaya mbaya ntabwo bazarya ruswa ndi kureba ntabwo bazasambanya abana ndi kureba ntabwo bazakora ikibi ndi kureba nzabivuga ngo aragenda abwira umwami ngo umwami bita byibagirana hari imirimo wakoze yibagiranye hari ibyiza wakoze byibagiranye ariko Imana irambwiye ngo nze ngubwire ngo bya byiza wakoze Imana ibishingiyeho ikwambutse uyu mwaka Imana ibishingiyeho igarura isezerano wagiranye nayo dore ndacyari kuri ripine iyi pine riri kuzenguruka mu modoka wicaye magera kure iyo ryanze kuzenguruka ntabwo agenda iyo rimaze kuva mu modoka rero riba ritaye agaciro ubu hari abantu bagutesha agaciro bashingiye ku mbaraga bakorana nazo ariko mu izina rya Yesu Imana ikugarutse ubundi bushya ndagira ngo sobanure bino bintu neza byumve ngo iryo joro brazani igitabo mbere yo kuzana igitabo babanje kuzana inanga ariko hari aho wari upfukiye ugomba gukurwa impamvu mu nanga bitagize icyo bitanga hagombaga gutabarwa ubuzima bwawe aho bakuzingiye aho bakurogeye isura bagutwaye umugabo batwaye imisatsi yawe batwaye amafoto yawe batwaye urugo rwawe batwaye ni ngombwa tubikugarurire mu izina rya Yesu umva neza ungurikirane Libo ya mandere boya rika ya baba satakaya umva ikintu nakundi Imana ntabwo igiceceka nubwo byakwanga noneje bizemera ngo nuko bakoze ibyo bakoraga byose umwami ntiyanezerwa ngo bazane igitabo baragisoma reka ngo ubaze mwene data mu gitabo cy'Imana hari ikintu cyawe cyanditsemo Imana igiye gushingira ku byo wakoze ngo basanga handitswemo ngo ni Hamani ni Mordekayi waroze watangaje ubuzima bw'umwami ariko Hamani nta makuru yari afite ndashimira Imana ivuga badahari kubera ko ivuze babyumva ni wabakira ariko igiye kubisohoza ibisohoza bareba ndashimira Imana twiherana nayo katubwira mu gitondo bakabona byaserutse ngo arangije ngo avuga ngo uwo wakoze gutyo ni iki yahawe bavuga ngo ntacyo ngo ninde uri mu rugo uwari kumubamba ni wa mutambagije uwari kutuma asuzugurwa ni wamwubahishije ibyo bakoreye Mordekayi byari bigenewe Hamani ariko hari ibanga Mordekayi yari afite hari ibyiza yarakoze mu bwami bwa Yesu ibyari ukugira ngo na Esteri yinjire ndashimira Imana ikinguye umuryango wawe ndashimira Imana ikwambukije umwaka amahoro niwakira ikirero wambukiraho niwakira ubutabazi igihe kirageze ngo iyo ndwara umuranye iminsi irangire igihe kirageze ngo iryo deni Imana iryishure igihe kirageze ngo Imana ikwambutse ikuvane mu bukene ikujyane mu bukire ndavugana nande
uyu muntu wubatse kano kantu yabikoze nk'ubuhanuzi. Impamvu yabikoze ni ubuhanuzi buvana umuntu hano bumujyana hariya hakurya. Afite jaride nini yo kugira ngo abantu bifotorezemo, kandi yataza gushyiraho kino kiraro ntabwo byari kumuhuza na buriya butaka. Nanjye ndagira ngo hagati yawe n'imivumo ngiye kuhashyira ikiraro cy'umugisha, uve mu muvumo winjire mu mugisha. Hagati yawe n'ubukene ngiye kuhashyira ikiraro. Ndagira ngo ngurikirane mu izina rya Yesu. Kugira ngo umuntu agere hariya bisaba ko atangirira hano, aratera intambwe nage hano yongera atera intambwe. Iyo dutera intambwe abanzi bacu barajiginywa, iyo dutera intambwe abarozi ntibabyemera. Ariko uko umuntu atera intambwe ava mu buzima bubi ajya mu buzima bwiza. Iyo ugeze hano hejuru abahari baba bakureba n'abahari baba bakureba, hari ahantu Imana igiye kuguhagarika, hari ahantu Imana igiye kugushira. Abarozi bagiye kukureba, abanzi bagiye kukureba, kuko Imana igiye kuguha icyubahiro. Iyo dukomeje nanone hano hari akandi ka esikariye tumanuka. Bishatse kuvuga iki? Uwari uri hano yongeye kumanuka, yongeye kumanuka, yongeye kumanuka. Iyo dukomeje hano turamanuka tukagera ku butaka. Uranyumva neza? Imana igiye kuvana ku butaka nirangize gushyira ahantu hadasanzwe. Iyo bano bantu batashe kugira ngo hatagira abantu bihuza n'aba hano hakurya, haba ikintu bita gukinga. Wabibonye? Impamvu bakinga biravuze ngo uwa hano nagume hariya n'uwa hano nagume hano. Hano harimo ingufuri. Iyi ngufuri udafite urufunguzo rwayo ntabwo wagera hano hakurya. Hari abantu bafungiranye ubuzima bwawe batwara n'ingufuri, hari abantu bafungiranye urugo rwawe, bafungiranye mariage yawe riboya mandereboya, bafungiranye isura yawe bitewe n'ishya. Ariko Imana ishimwe ko itanze gufungurwa. Ubu none ugiye gufungurwa. Wabibonye ko kugira ngo ngere hariya hepfo hano hari hafunguye? Ntabwo uri kunyumva, simbizi. Iyo hano hantu haza kuba hafunze ntabwo nari kubasha kugera hariya. Impamvu hari ahantu utagera nuko hari umudayimoni wagufungiye amayira, hari umurozi wagufungiye amayira. Ariko 2021 bagufungiye ahantu, bagufungiye mu kidebo enekota. Ariko ndatangaje gufungurirwa mu izina rya Yesu. Wabibonye ko noneho ubu nshobora kugenda ngamanuka, narangiza ngagenda, narangiza ngagenda, nabasha kugera hano hantu. Impamvu ngeze hano hantu nuko hagati hano hafunguye. Impamvu n'ahantu wageraga hari ahantu bari barafunze. Urateretwa nurongorwa, uradepoza ntubona akazi, yuguze imodoka ihita ikora impanuka, yubonye ikibanza bahita bakikwaka. Niyo winjiye ahantu abandi baboneye umugisha wo habonera imivumo ribo eneko ya mandereboya. Noneho ndagira ngo ngurikirane urebe rya cupa twarimo twigishanya. Nakubwiye ngo iyo umuntu akuroze akagushyira mu icupa akagutwara, yarangiza akavuga ngo uko yamaze amanuka atagira iherezo, uko yamaze amanuka atagira iherezo. Aya mazi ubona nta herezo agira. Iyo ageze mu kivu iwacu ni igisenyi, njyewe ndahazi ndabizi. Aya mazi yihuza na Sebeya kandi agira uburemere bukomeye. Iyo ageze mu kivu ahita yambukanya. Iyo rero bakuroze bakuragara muri iri cupa bakagushyira bakatwara ifoto bakavuga ngo uko tumujugunye muri aya mazi, niko ibyo byose bigiye gutemba. Iyo hatabonetse umuntu uhagarika ubuzima bwawe ukomeza kuba mu buzima bwo gutemba. Reka ngubwire, shangazi wawe hari ibyo yagukoreyeho, mama wawe hari ibyo yagukoreyeho, nyoko hari ibyo yagukoreyeho. Ndagira ngo widekarare dore ndajugunyiye hano, reba aho kageze. Ubuzima bwawe bw'umunezero watandukanye nabwo, hariya hepfo hari aho badufatira bakadukura mu mazi. Ariko reka ngubwire, nawe wabonyeho nakajugunyiye, si kuri icyo kiraro se?
ubu hari abantu batakaje uburenganzira bwabo biciye ku bandi bantu. Ndagira ngo itariki ya none Imana igarura ubuzima bwawe, wowe ungurikiranye kuri Hembura TV, ku ikamba Karuvari TV, iyo nomero uhamagare vuba, sengane nawe mu izina rya Yesu. Ubu bagutwariye isura, bakurogeye mu mazi, baroze ubuzima bwawe, baroze akazi kawe, baroze urugo rwawe, baragufungiranye. Ariko Imana ishimwe, bakurogeye mu gipine nk'iki, ariko Imana ishimwe ko igiye kurogora. Nibi ndabikwereka nk'umuntu uri mu mwuka, ribo enekotaya mandereboya. Ndagira ngo unyumve neza, kongera gusubira hariya hejuru bisaba ko nongera kuzamuka esikariye. Nsanze hano hafunze nabameze hakurya, ariko iyo nsanze hafunguye mpita nkomeza ubuzima. Imana ikingura imiryango yawe, iyakuye Moridekayi ku irembo, Imana igukure ku irembo. Ntabwo Moridekayi yapfiriye ku irembo, ahubwo amateka yarahindutse. Ndagira ngo sengare ubuzima bwawe buhinduke. Ndagira ngo imbaraga umaze iminsi urwana nazo zita agaciro, ngo iryo joro umwami abura ibitotsi. Imana igushyire ku gasongero k'umugisha, ku gasengero k'amahirwe, agasongero k'ubutabazi. Imana ikuzamure ku gasongero. Nureba kububatse kano kantu bagakora ikintu bita umutima. Nubwo ari ibyuma bihuye, ni nko kuvuga ngo umugabo n'umugore turabahuje. Ndagira ngo uhuze n'umugisha wawe, ndagira ngo uhuze n'inyenyeri yawe, ndagira ngo uhuze n'amahirwe yawe, ndagira ngo uhuze n'umugabo wawe, ngo uhuze n'umugore wawe. Uri kure y'abana bawe, uri kure y'umugabo wawe, urakora abandi bagahembwa. Ibyo ugerageje byose birapfa. Reka ngubwire, Imana igiye kukubohora. Ndagira ngo sengane nawe, ibindi nzabigarukamo uzahamagariye nomero tubiganireho neza. Ndabizi ufite ibintu byo kumbaza. None pasite, ko njyewe namenye ko bandogeye aha hantu nahava gute? None pasite, ko nabanye na nyogokuru wanjye akandoga? None pasite, ko nagiye mu rugo ngasanga baroga? Mpamagara ngo usobanurire. Intebe bakwicajeho bwa mbere ukivuka ni intebe y'umuvumo. Ndagira ngo Imana ikuremere umugisha mu izina rya Yesu. Tugiye gusenga n'Imana. Uko mpagaze hejuru y'amazi ari gutemba, niko mpagaze ku buzima bwa Satani yari yaratembanye. Ndabugaruye, ndabugushubije mu izina rya Yesu. Aho bakurogeye mu gipine, aho bakurogeye mu icupa, aho bakurogeye mu ndabo, aho bakurogeye mu gishanga, aho bakurogeye, ndakurogoye. Ribo ya makasatara mondereboya. Enebo enevo labosi enekota. Urwaye mu ibere. Pieneko sinema. Igufa ryawe ry'ibumoso lekota deba. Ufite ikibazo cy'iritako. Riko ene mandeboya. Urababara mu mavi. Riboya makosine mande eleboya. Maze iminsi uri kurota nabi. Ri inikoya. Iyo uhaye umuntu amafaranga ntabwo yakugarurira. Riboya maserebota. Hari ibyangombwa umaze iminsi uri gusengera. Ribo enekota ya mande eleboya. Wahuye n'umuntu agusigira igikomere. Ariko ndakwibutsa ko yakuye Moridekayi ku irembo. Icyo Moridekayi yakoreye ku irembo nicyo cyamukuye ku irembo. Niho yaregeye abagabo bari kwica umwami Esuwerusi. Ni nawe Esuwerusi yamutabariye. Humura wijya kuraguza, humura wijya guterekera, wiva mu buntu bw'Imana ngo ujye mu kabari. Subira ku gicaniro Imana ikurengere. Ndagira ngo dusengane. Mwami Imana yacu, wowe uhindura amateka. Ubuzima bwaho bwatawe urahazi, aho bamurogeye urahazi, imbaraga rwa nazo urazizi. Ndagira ngo umubohore, ugarure isura ye, uyikure mu icupa, uyikure mu mazi, uyikure munsi y'igiti, uyikure hari ahantu bamurogeye. Ndirukana abazimu n'abadayimoni. Reka iri joro buri bitotsi ku bw'ya mushiki wanjye, ku bwa mami, ku bwa dadi, ku bw'umuntu ngurikiranye. Reka buri mwami wanjye, reka uhagurukiye kumuneshereza. Rebo ya masakataya. Nesha ibimunesha umusubizemo imbaraga. Yari amaze gukomereka, yari amaze kugira ubwoba, yari amaze kwibaza
ngo kubaho bimaze iki, reka umusubize kubaho. Warokoye Mordekayi aratambagizwa, reka atambagizwe ari mu ikanzu nshya, reka atambagizwe ari mu modoka nshya, reka atambagizwe ari mu kazi gashya, reka atambagizwe ari mu gihugu yasengeye. Reka amahoro atava kuri Kristo abe mu buzima bwawe. Ni Yesu ubikora, nta wundi. Mwakire nk'umwami n'umukiza ahindura ubuzima bwawe. Wari kumwe na Pastor Steven ku ikamba Karovari TV ndetse no kuri Hembura TV. Kora subscribe, share na comment. Hamagara kuri iyo nimero ibindi ubimenye hagati yanjye nawe. Ndagukunda kandi ndagusengera. Shalom, shalom. Ubimenya ibyo ubuzima visama aradashira. Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umubyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhimbarage, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire.